YouTube yawe kwitakirebwa byagenze bite? Turn up. Urumogi kandi yago turn up. I miss you. Turn up. I miss you too, man. Gufi bimvuye ku mutima yago ngusabye imbabazi. Umukobwa ubwo niba ari we simbizi ndabisubiramo. Wowe DJ Brian uri umutinganyi, icyo muri kumwe ngo nitesha ni igitinganyi. Iyi video muyifate noneho muyikoreshe muyitambaza ahantu hose muyikoreshe munakora ibyo mushaka kuko mwese muri ibitinganyi niba munatingana muri ibitinganyi. Wowe nicyo kigenzi cye cyitwa tesha muri ibitinganyi. Ibyo mwirirwa mujya kwerekana abantu ntago ndo umutinganyi gera ngewe ndabivuze mbibwiye abanyarwanda bose niba utari umutinganyi cika ku kugenda izo diki mu bipanaro cika kuri ibyo bintu zo beshya ngo nukubera ngo babivuga ngo kubera ukuntu wambaye uri igitinganyi we DJ Brian uri igitinganyi mbisubiyemo nabigenzi ibyo by'ibitinganyi mubireke ibyo bintu mubireke ibyo bintu mubireke mani tesha ni inshuti yanjye ariko magara nimbabwira ngo magara ariko sinkundana na tesha ibyo by'urukundo turakunda nyine nk'inshuti yanjye ariko ntago dukundana urwo rukundo murimo muravuga kameme abantu rero mwirirwa njya mbona nigeze kubona mbona hari umuhungu niba yakoresha ngo Instagram njye naramuburotse nago nyandeba ibintu byiwe ngo nabonye abantu igoma iye babimaye kuri WhatsApp yaranditse kuri Instagram yashyizeho ifoto mu byukuri njye wereka mbabaza yaranditse ngo ngabatinganye sinzi impamvu nukuri ko Imana n'ubutesha nshobora kukwereka kuri Instagram nkakwereka amafoto nk'igihumbi y'abakobwa b'ishuti Imana baba bari kumwe ariko sindigera mbona babisaba batinganye none se nukubera iki ariko niba ariko twambara wenda nk'abahungu hari saba abo batinganye bambara nk'abakobwa bo nibabaho ibyo bintu mubireke nuwo washoboye kubana nuwo ngo wenyine abandi bose ntimukibana ntimugishobokanye ni nayo murimo gukora na content abantu barimo baravanga muri ibitinganye mukababara none se ntimuri ibitinganye we na tesha nago abakobwa tereta tubazi nago abakobwa ryabana nabo tubazi none se w'abakobwa ryabana nabo ntabwo tubazi hakosha mwabonaga ngira ngo mbivuga mukagira ngo ngiye mwabonaga ndimo gute bitabapfu ntabana abakobwa mwirirwa musambanya ngo Kigali noneho rero nimukomeza kubihakana ngiye nzazana abakobwa barenga 5 baze bicare kuri Yago TV show bavuga uburyo mwaryamanye nabo mubizeza kubarongora cyangwa kubagira abagore mwarangiza mukabahemukira akoze mwibwira ko abo bantu badahari abantu mwateye izo trauma abantu mwateye izo depression ngiye mbivugiye muri iki kiganiro noneho nabonye mudafite n'imitima yo gusaba imbabazi ubu noneho tugiye kongera gusubira tugiye kwiruka ni mbiri ubu ngubu ubu ndimo ndabawoninga n'imbiri ubwo butinganyi bwanyu buhagarike mumaze kwica benshi abana mumaze kwica barahagije abana mumaze kwica mu mujyi wa Kigali barahagije abana mumaze kwica wowe tesha nawe DJ Brian nago ndi butinye kuvuga ko n'ubuyobozi ngo bubizi ariko bukanga no kugira ibyo bubikoraho barabizi ko muri abatinganyi barabizi ariko ubundi guki mu bihunga kandi abandi barabyemeye base mu nguko babyemeye mwebwe murabuzwa n'iki kubyemera mwabyemeye murahisha ibyiki niba ari ikintu cyo kuba mu izina rya DJ Brian Vogue n'abaragenge muri rusange nshiye bugufi ngusabye imbabazi no mu izina ryawe no mu izina ryanjye bwite ngusabye imbabazi pe ngusabye imbabazi igihe kibaye kinini Brian ahoragaruka Brian nshiye bugufi bimvuye ku mutima yago ngusabye imbabazi yaba ari cyo nakuvuzeho ntabigambiriye yaba ari cyo nakuvuzeho ngambiriye yaba ari cyo navuze waranacishijwe ujye ubimenya none nibyo ashaka kuvuga ariko sereka kumvugira oyaga yewe nakuvugire cyo wa muntu umuranda agarutse uri kumva hari igihe wowe uba hari igihe umuntu avuga ijambo wenda ukarivuga utazi ko ukuntu umuntu yakiriwe ntago twese twakira ibintu bimwe ariko yago oya yago waramubabaje musaba imbabazi nkuko wabyifuje oya amazigiye abisaba rwose ngo abantu bamusaba imbabazi ku macano nta cano nari nakagira rege yicano ariko si icano nakwezi gushize nakwezi tubabarire twari kubatwara wenda nta ibyo nta kibazo ariko reka nkubwize ukuri mbabarira aho ngaho mu buzima bwawe wumve yuko ngiye umutima wanjye kuri wowe urakeye nshiye bugufi ngusabye imbabazi yaba ari cyo nakuvuzeho kitari ngombwa yaba ari cyo nagambiriye cyangwa nagambiriye yaba ari ibyo nijanditsemo cyangwa nagombaga kwijandikamo yaba ari mbega mu ngeri zose
ngusabye imbabazi nawe noneho ariko wumva utekanye pe mu mutima wawe. Ya nzova bakubise kamubaka nzovu nzovu yabirukanyije barimo kugenda mbabona nkabona muri wiki nzovu bakubite kabisa igihe cyawe kirageze bakubite amashoti bana mutegereze ikiganiro cyanye na Nzovu anytime nge na Nzovu tuzagira gute tuzabatamo. Ndabakunda sana. Ikintu cye kinzanye nuko babwira ko yo tugomba kuba mube alert mwana, mubere kwa alert mwana ku TikTok njagala mukube yo ate mwena bendi mukulaba wano muri baddala abantu abali wano mwena muri baddala njagala mukikwate mu ngamwe mukikwate mu mwekwatire mu just mugambe enti eno sound katugikwate mu tugikube ostegera eno sound katugikwate mu tugiteke ku TikTok tugiteke ku Instagram tugiteke ku WhatsApp tugisharinge buli wona fire burning buli wona ate muri mu exclusive mweyo tune muri mu exclusive mulimo omukazi wange gwenjagala nnyo ostegera so mana njagala munkwatiremu ba big energy energy muli nze mbagala nnyo ku mutima naki nalo naki yo naki tukikwatemu sha meze neza kweri ndashima Imana nta munabi nta satani nta nzara nta bushyuhe bwinshi nta bukonje bwinshi mbese Kampala na amahoro kambereke Kampala dore ubwatsi n'ubwatsi ibintu byose biri green ewan Kampala nta ribi kabisa so naki abantu bange mwe namba manyi naki njagala okulaba abantu nga bali naki na mutima nalo na mutima widepan yo Jayla wagwan how you doing my beautiful people nabibabwiye aba big energy ngiye nabibabwiye ubungubu twongeye twatatse we back in business. We are back in business, bro. We are back in business. Iri joro muraza kubona ibiganiro bimeze neza kuri Yago TV show. By the way, this is a breaking news. Ndabararikira kuza kurikirana ikiganiro cyanjye n'umuntu witwa Kasuku, big influencer. Kasuku turn up. Kasuku. Yo, J Squeezer wa mipango. Iri joro mugomba kurikirana ikiganiro cyanjye n'umuntu witwa Kasuku J Squeezer wa mipango, umwami w'abago muze kuba muhari twahicaye uyu nguyu tuzaza gukora ibitaramo ryari muri Amerika turimo turabipanga kabisa very soon dushobora kubamenyesha inkuru. We here for it. Thank you so much. Nzovu ngo mupfandiki Nzovu ndi bofu we. Nzovu ngo yashatse mushiki wanjye. Haraza atabagwe. Hanyuma abantu hari abantu bamaze iminsi banyandikira bambwira ngo showbiz ngo yasubiye inyuma ngo bimeze gute. Showbiz yasubiye inyuma kandi dufite abahanzi se barimo gukora oya ntago yasubiye inyuma ahubwo abajene bongera agatege bakore bave mu matiku. None se ubwo ni iki cyatuma idasubira inyuma murimo kubona abanyamakuru bajya gusenyera abahanzi? Ariko narababwiye ni mu gihe itangazamakuru ritari inshuti n'abahanzi nta terambere ry'umuziki rizigera ribaho mu gihugu cy'u Rwanda.
uzagenda uri umwe nugerayo ugakotora abandi bahanzi bagenzi baguha urw'amenyo. Uzagenda uri umwe kuko nibyo muba mushaka, ngo mushaka kugenda ngo buri muntu abashaka kugenda ukwe, ngo ntago mwagenda muri 10 ngo ugenda uri umwe ngo niwo ugomba kugaragara, ngo nibwo ugomba kuba uri umusitari, ngo nibwo ugomba kuba watwitse. Urumva umunyamakuru arimo arajya gusenyera umuhanzi mwahizamo umuhanzi yakwakirwa mu kiganiro umunyamakuru akamujugunyaho amakara ashyushye. Amakara ashyushye. Umuntu witwa Uncle Money, Imana ikugirire neza. Uncle Money, Imana iguha umugisha kandi kugirire neza kabisa. Kuko urarwaye ufite ibintu. Njewe narababwiye nicaye kuri Yago TV show, ndababwira naje hano inshuro nyinshi. Hano kuri Yago TV show hano. Muchoma vibes wagwan man. Naje hano kuri IG. Nagiye kuri Yago TV show. Nakoze ama live menshi ndababwira ni ikintu cyitwa showbiz yo mu Rwanda. Kirimo umwanda, kirimo ubujinga, kirimo amase, kirimo bullshit. Mugani wa Kasuku ngo we beard. We beard. Narabibabwiye mukajya mumbwira mukajya muvuga ngo ariko nabanyujije bijisho mwabifana mwe namwe mbarabanyujije bijisho abanyujije bijisho ngewe abantu bose bakoze ubuginga ndabakatira sinyandeka gukatira umuntu ngo nuko wenda ngari umufana wanjye, ariko namwe nabanyujije bijisho. Ni gute mwemera abantu bakabwira ngo ari maririza ahubwo ja muzi ko nge ndi umushumba? Hari umushumba upfa kurira uko gutyo uko yiboneye? Usko ngewe ndi umushumba, usko ngewe navukiye mu nka nkakurira mu nka, nkuhira inka nkadahira inka nkashora inka nkaragira inka nkazicyura, nta nimwe yonnye, nta nimwe bibye, nta nimwe bashimuse. Usko ngewe ndi umushumba? Ngewe ndi umushumba, niyo mpamvu ngo narwanyijwe. Wari umushumba yabaye umwami kandi bose barayoboka. Iyo ni indirimbo y'Umutare Gabi, indirimbo nziza cyane. Ndababwira ni showbiz, ibintu byitwa showbiz, utwo dutsiko n'ibiki byose, ibintu byose bagiye bakavuga ngo hari abantu bagomba kwamamara, hari abatagomba kwamamara, hari abagomba gutwika, hari abatagomba gutwika. Aho usanga umuhanzi uririmba ibintu ari we bahypinga bakazamura, ugasanga umuhanzi uririmba neza yashonje ari muri geti inzara yamwishe, bamwimyibera kuko bafite ubwoba, bamufitiye ubwoba, bafite ubwoba ngo bubatse ngo udukundi n'ibiki. Ariko ngewe narababwiye ni narabananiye udukundi two gukorana n'abashakaga concept y'abamwe nkagira gute ibyo byose ndabananira. Ndababwira ni ngende umwana w'imfura, ngewe ndi umwana w'imfura, data yitwa Ruhana Mirindi, ntago ndi umwana wandavura, sindi umwana ujya kurya mpemuke ndamuke, ntabwo ndi umwana watojwe buhemu no guhemuka, no.